Ikoranabuhanga ndi kumwe na Egide Ruhashya uri mu Bwongereza, uri umusesenguzi, ukora ibiganiro bitandukanye. Nagira ngo tubwire ni mu buhe buryo koko abo bimukira ari umutwaro ku Bwongereza. Abandi baribaza ati ese niba ari umutwaro ku Bwongereza kuki bawikoreza abandi bantu. Nagira ngo dufashe kubyumva, wowe uri aho biri, aho bibera, unatubwira uko iyi nkuru yakiriwe. Yarwanyijwe n'abantu benshi ariko birangiye n'ubundi umwami yemeje yuko, cyangwa se n'inteko yemeje yuko abazoherezwa hano mu Rwanda. Urakoze Kagabo. Igikomeye abantu bakwiye kumva uburyo aba bantu bagera hano, ubundi impunzi yose iyo ipfuye mu gihugu ihunze isaba ubuhunzi mu gihugu cya mbere igezemo cy'amahoro, ariko usanga nk'aho za Afghanistan, abavuye muri za Pakistan, muri za Iraq, muri za Iran, muri za Syria, ndetse yewe n'abavuye muri Syria ntago bafite uburyo bagera hano mu gusa ngo byitwe ko aricyo gihugu cya mbere bagezemo cy'amahoro. Ubwongereza rero ikiniki ni uko ibihugu byose byakira abo bantu ariko bitabereka inzira yo guhita kugira ngo baze mu gihugu Bwongereza, babafasha mu buryo bwose kugira ngo babinyuremo baze bagere mu Bwongereza. Abazikare kare ni mu Bufaransa, abapolisi baba bari kumwe n'abo bantu, nta bikoresho by'ibanze baba bafite, ariko abo bantu baba muri iryo shyamba barindiriye kuzabona umwanya wo kurira treni ibyo bayurira ngira ngo abantu bakaba bafata amakamyo bagaca ibiyatwikiriye amahema batwikiriye bakinjiramo bakajya mu by'ayo makamyo atwaye. Hariho n'umuntu uzwi wafashe amafaranga kugira ngo atawimukira cyangwa se izo mpunzi ashyire muri mu ikamyo ikoze, ubundi iyo kamyo itwara inyama n'amafi, ariko amafaranga yatumye bashyira icyaje kuba nuko yatinze kuri boda za impapuro zimuha uburenganzira. Abo bantu rero bagize kugeza babo. Turashimira mwese mudukurikiye, nitwa Jean Pierre Kagabo, tubaye ikaze mu kiganiro Imboni. Murabizi inkuru imaze iminsi ivugwa cyane ni uko umwami w'Ubwongereza Charles wa gatatu yemeje ko amasezerano y'u Rwanda n'Ubwongereza atangira gushyirwa mu bikorwa, abimukira bakoherezwa mu Rwanda. Aya masezerano yasinywe bwa mbere tariki 14/2022, yongera gusinywa mu minsi yashize, ariko nanone ni amasezerano ataravuzweho rumwe. Ariko rero ubukigiye kuba ni uko noneho mu bijyanye n'amategeko abimukira bagomba kuza. Nibyo tugiye kugarukaho, turebe uyu musanzu w'u Rwanda mu gukemura ibibazo by'abimukira n'amasomo abantu bavanamo, unarebye uko uru rugendo rwagenze. Ndi kumwe n'abatumirwa hano muri studio, ndi kumwe na Alain Mukurarinda, uri umuvugizi wungirije wa guverinoma. Tubaha ikaze. Murakoze cyane. Niwe namwe Dr. Doris Pickard, umuhuzabikorwa w'itsinda rishinzwe amasezerano y'ubukungu no kwita ku bimukira. Ni umwanya mwashyizwemo na Perezida wa Repubulika mu minsi mike ishize, nyuma y'uko iyi dini n'Ubwongereza yari irimo inavugwa. Namwe tubaha ikaze. Murakoze cyane. Imwe na Dr. Frank Habineza, honorable député, candidat député nanone kandi umuyobozi wa Green Party, uko wabitangaje. candidat président, pardon, mbabarire. Tubahaye ikaze honorable. Murakoze cyane. Nari ngusubije inyuma, mbabarire. Nta kibazo. Tutatinze, Alain Mukurarinda, u Rwanda abantu babona nk'igihugu gito mu buso, ariko umusanzu urushaho gutanga mu kibazo cy'abimukira n'ubukana bwacyo ubigereranya ute? Uko nabigereranya, reka dufate urugero kuri imyaka ibiri ishize iki kibazo kivugwa. Tunasubira inyuma turebe abantu twakiriye, hari abimukira bavuye muri za Libya, abavuye muri Afghanistani, ejo bundi abavuye muri Sudani, twongere n'impunzi 130,000 birenga bari ku butaka bw'u Rwanda. Aho hose bari ni kuri cya gihugu bavuga kiri gitoya. Kugeza uyu munsi nta munyarwanda n'umwe twari twumva atera amahane, atanga ikirego ko hari uburenganzira bwe yemererwa n'amategeko kugeza ku itegeko nshinga bwahungabanyijwe n'umwimukira cyangwa impunzi. Ibyo bimaze imyaka n'imyaka.
ntabwo rero tubona ahantu abantu bakomeza kuvuga ngo igihugu ni gitoya. Turanabizi neza yuko uyu munsi nize ku Rwanda uzingi twumva n'abandi imiturire yacu ntabwo inoze ngo duture tudapfusha ubutaka ubusa. Ibyo nabyo ni ibikosorwa, nabyo nta kibazo kizaba gihari. Ariko kugeza uyu munsi niba nta munyarwanda uravuga ngo ngiye uburenganzira bwanjye bwo kwiga, bwo kwivuza, transport, icyo ari cyo cyose cyahungabanye kubera yuko hari umwimukira wantwariye umwanya, hari impunzi yantwariye umwanya. Ndabona ko ari ikibazo, abantu bashaka kugira ikibazo ariko mu by'ukuri atari ikibazo. Kandi noneho ni abo bimukira tuvuge ko niba naza, ubu barashaka guhamya se ko hazaza abimukira ibihumbi ijana mu isogonda rimwe. Ni ukuvuga ngo niyo haza abantu igihumbi, abantu ibihumbi bibiri, ntabwo abo bantu Leta y'u Rwanda n'Abongereza uko biyemeje kubishyira mu bikorwa bananirwa wa mugandi wa yatirimi kubimanajima cyangwa kubikurikirana ku buryo hatagira ikibazo kibamo. Ntabwo rero kuvuga ngo igihugu ni gitoya byagumye gutera ikibazo, kuko n'ubundi ntabwo ari huru ry'abantu rigiye kuza icyarimwe ibihumbi makumyabiri cyangwa mirongo itatu, uretse ko n'ubundi iyo baje ari ibiza bibaye cyangwa se ari impunzi u Rwanda rurabakira. Kandi nta munyarwanda nk'uko nabivuze wigeze avuga ati bambangamiye. Honorable Frank, mu gano cy'Ikinyarwanda bavuga ngo hatari umwaga rwisasira batanu, ariko twagiye twumva muri mu bantu batemeraga ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano cyane cyane kohereza abimukira. None Ubwongereza bwamaze gufata icyemezo yuko bazaza, birababaje cyangwa mwahinduye ibitekerezo? Nibyo koko umushinga w'itegeko ryabazaga mu Nteko Ishinga Amategeko ntabwo turebwa twemeye ishingiro yawo, ndetse n'igihe cyo kutura twatoye oya. Ubwo mwebwe ni bande? Ni mwebwe mu bwongereza? Njyewe nka icyo gihe nari ndi umudepite, nabikoze nk'umudepite. Ariko na mbere yuko tumaze kumenya ko Leta y'u Rwanda yasinye amasezerano na Leta y'Ubwongereza hashize imyaka ibiri, tukibimenya byaradutunguye cyane. Nabwo ntabwo twabyemeye, ariko icyo gihe ntabwo twabyemeye nk'ishaka na demokarasi no kwinjira ducishije mu Rwanda demokarasi ni pati. Twabiganiriyeho dusanga tutabishyigikira, ariko cyane cyane ni ku mpamvu twazita za principle zo twasobanura ko zari zijyanye cyane. Tubona yuko Ubwongereza ari igihugu gifite ubushobozi kurenza u Rwanda, ko kiri kwikuraho umutwaro wacyo cyangwa se inshingano zacyo zishaka kuzikoreza u Rwanda. Tumva ko Ubwongereza nk'igihugu kiri mu bihugu bikize ku isi kifite umutungo kamere uhagije ndetse n'ubukungu buhagije ku buryo kitananirwa gukemura ibyo bibazo byabimuke mu gihugu cy'Ubwongereza, kikumva ko kigomba kohereza ahandi. Kandi tubisesenguye twasanze ari ibintu bya politiki zabo ziri imbere mu gihugu, ndetse ziri no ku mugabane w'i Burayi, zirimo zo kwanga abantu bavuye hanze, harimo abimukira, politiki zanga abantu bavuye muri Afurika, zanga Abarabu. Usanga ntabwo ari no mu Bwongereza gusa, ziri no muri za Suwede no mu Bufaransa, yewe ni ku mugabane w'u Burayi. Usanga amashaka menshi cyane afite iyo gahunda yo kwanga abantu bavuye hanze, bashaka kuvuga ngo kubo ngo barabura akazi kubera abantu bavuye hanze, ngo bafite ibibazo kubera abantu bavuye hanze. Mu by'ukuri ni politiki twavuga ko y'abantu bari muri tubita extreme gauche, babandi bameze nk'abaweza nguni bafite iyo gahunda. So twatunguwe kubona Leta y'Ubwongereza nayo yajya muri izo gahunda. So twumva ko u Rwanda tutagombye kuba umufatanyacyaha muri izo politiki benizo. Noneho ikindi tukavuga ko ibihugu byose byemeje cyangwa se byasinye amasezerano mpuzamahanga yo kwakira impunzi ari yashyiraho na SER, buri gihugu gifite inshingano yo kwakira abantu bagihungiyeho. Nk'uko u Rwanda kandi kabisobanure neza, ishyaka ryacyo rishyigikiye ko u Rwanda rwakira impunzi. Icyo cyumvikane, tushyigikiye ko ryakira impunzi ziruhungiyeho, izava muri Congo, izava i Burundi n'ahandi hose zava, zije zihungira ku Rwanda turabishyigikiye ijana ku ijana. Ariko cyo tutashyigikiye ni impunzi zitahungiye iwacu, zahungiye abandi kugira ngo babakire bakabohereza iwacu. Icyo nicyo tutashyigikiye, niyo principle twavuga. None ko bagiye kuza ubwo ndetse n'ejo bundi barabimbajije tse ko bagiye kuza, yego ntabwo nabitoye, ariko Inteko Ishinga Amategeko yarabitoye. So urabona mu nteko dukoresha ubwisanzure cyangwa ubwiganze mu majwi. So habaye ubwiganze mu majwi batoye uwo mushinga w'itegeko,
ndese no mu Bwongereza abatarabitoye ariko abenshi nibo babitoye so ubwo byabaye itegeko mu Rwanda byabaye itegeko mu Bwongereza se iki gihe twebwe nk'ishyaka na ushobora kurwanya itegeko ariko nanjye nk'umudemokrate cyangwa se umuntu ushinzwe guteza imbere demokarasi narwanya itegeko cyose mbonye hari itegeko rifite uburenganzira bw'ibanze cyo bita fundamental principles buzigiye kwa zarenganya nibwo najya kubirwanya ariko nabo narirwanyiza mu rukiko so nuri kuri iby'impunzi z'Abongereza nduvu atari ibintu najyana mu rukiko kubera ko uko ariko kose ndabona yuko ntabwo ari ibintu bije kuba byahungabanya uburenganzira bw'Abanyarwanda cyane niyo mpamvu ko ntabirwanya ariko biramutse bibonye ko byarwanya uburenganzira bw'Abanyarwanda nabirwanya si icyo dusaba noneho ntavuga ati ubu byabaye itegeko nubwo tutari bubirwanya ariko dufite ibyo tusaba yuko Leta y'Ubwongereza izafata responsibility cyangwa se yemera umutwaro wo kwakira abo bantu burundu kuko amasezerano basinye na Leta y'u Rwanda nayo imyaka itanu tukavuga ati mu by'ukuri nyuma y'imyaka itanu bizaba inshingano za Leta y'u Rwanda bizaba inshingano zacu z'abatanga umusoro kugira ngo tubite kuri abo bantu tukavuga ati Leta y'Ubwongereza abo bantu nabawe ni wobohereje mu Rwanda na nyuma y'imyaka itanu uzabitaho icya kabiri hari uburenganzira bwese twese twemerewe nk'abantu bita fundamental rights cyangwa se uburenganzira bw'ibanze bwa muntu buzakurikizwe babohereza be kubafata nk'ibikoko babazana nabi babazana neza na hano natwe ndizera ko u Rwanda ruzabakira neza ariko turabisaba nyine ko byubahirizwa ndetse n'inzira z'amategeko kuko inzira z'amategeko ziriho muri ayo masezerano nashoboye kuyasoma harimo no gushyira urukiko ndetse hari n'irindi tegeko ryaje rindi iyo nararitoye rijyanye n'impunzi ryose rigeze rirwanya kubera ko nk'uko nabwiye nakira kugendera principe y'uko Rwanda rwakira impunzi si itegeko rijyanye n'impunzi nararitoye ubwo harimo n'ibyo byo gushyira urukiko gufasha abantu bafite ibibazo byose so ngavuga ko mu by'ukuri ibyo byose byubahirijwe nta kibazo tuzagirana na Leta y'u Rwanda urakoze Dr. Doris ni mwebwe mutangiranye n'izishingano umpuzabikorwa w'iri tsinda ishinzwe amasezerano y'ubukungu no kwita ku bimukira dufashe kubyumva ubukungu no kwita ku bimukira tunabihuje nabo ngabo baturuka mu Bwongereza arenya tubwiraga n'abavuye muri Libya bajyaga bahera iyo bagahura n'ibibazo bitandukanye abanyarwanda bakumva ko mushinzwe iki nta masezerano ameza ati ubukungu nabimukira bihura bite urakoze cyane yego ndi mu nshingano nshyashya ariko iki gahunda y'ubukungu nabimukira nyirimo kuva kera tukiganira n'Abongereza nyimaze imyaka ibiri nyikoramo icyo navugaho bihuriyeho byose ni uko ni icyo twatekerezaga twinjira muri iyi gahunda twinjira muri ino partnership n'Abongereza ikintu cya mbere twashakaga kureba turashaka ko u Rwanda ruba igihugu cy'ibisubizo kuko iyo urebye mu karere kacu muri Afurika muri Global South usanga ko ibihugu byacu bigenda bifatwa nk'ibihugu bizana ibibazo abandi bagomba gukemura twamye rero dushyira imbere cyane ko tugomba kuba igihugu cy'ibisubizo niyo mpamvu y'abantu bari bari gucuruzwa bucakara daire muri Libya u Rwanda rwabaye igihugu kizana igisubizo kikavuga kiti yego hano hari ikibazo ni gute twahuza imbaraga tukakibonera igisubizo iyo bwa mbere twatangiriye kureba kurenga impunzi dusanzwe tugira n'abimukira dusanzwe tugira bo mu bihugu duhana imbibi tukareba kure ni hehe kure twaza n'ibyo bisubizo nibwo twazanye abantu bo muri Libya mu kintu bise ETM mechanism emergency transit mechanism bava muri Libya dufatanya mu bafatanya bikorwa harimo na European Union na African Union icyo gihe nyakubahwa president wa Repubulika ari chairperson wa African Union azana icyo gitekerezo cy'igisubizo ni ibintu bigenda byiyandika mu mateka yacu y'u Rwanda ku Rwanda rushyashya tumaze imyaka 30 twubaka ko tugomba kubona ibisubizo muri ibyo bisubizo rero ugomba no kujya ku muzi w'ikibazo iyo urebye iki kibazo cyabimukira n'impunzi aho zigana ntagara kuvuga ngo ziba zisimbuka ibihugu byinshi cyane zifite aho zigana izo mpunzi nabo bimukira bafite aho bagana cyane cyane usanga noneho ugiye mu muzi w'ikibazo usanga ko icyo bahunga yego harimo intambara ariko harimo n'ikintu bita human capital imbalance ugasanga muri ibi bihugu byacu bya Global South opportunities zose ziba mu mahanga usanga n'abantu badahunze intambara bahunze ubukene bahunze ibyo bibazo by'amafaranga kubera ko atari kuboneka mu gihugu turavuga niba tugiye kuzana igisubizo icyo gisubizo kigomba kureba kuri iyo mizi arimo ubukungu bw'igihugu n'iterambere ry'igihugu n'iki gihugu cyo muri Global South mu Rwanda cyazanira abo bantu kugira ngo n'abandi bazaza batazajya birukankira ku
kujya Iburayi kujya muri Amerika bakumva ko ariho amahirwe yose yonyine ariho honye nabo impamvu twavuze tuti tugomba kwinjira muri ano masezerano n'Ubwongereza tureba kuri iyo mizi y'ikibazo tureba kuri icyo kintu cy'ubukungu bw'igihugu nabo rero twumvikana ko bagomba gufasha u Rwanda muri icyo kintu cy'ubukungu bw'igihugu icyo kintu cy'ubukungu rero niba tukoze ikintu cy'iterambere ry'igihugu tugashyiramo iyo partnership nabo muri iyo bihugu nko mu Bwongereza bakadufasha muri ikintu cy'ubukungu bizanafasha abanyarwanda bose abatuye mu Rwanda bose arimo nabo byabimukira tuzanye rero twavuze ati ntago ari ibintu bitandukanye n'ibintu bigomba kugendana ubukungu bw'igihugu no kuzanira abimukira hano niba babaje hano bazaza baje gukora iki bazaje gutura he byo ni ibintu bisaba ko igihugu kiba cyifishe kigifite aho kigeze cyifashe honorable frank arafite impungenge akavuga ati niba imyaka itanu irangiye u Rwanda ugasanga rugiye kuri uwo mugoko wo gutunga abo bantu ese amasezerano uko yubatse ko birangira n'imyaka itanu ese ni inshingano z'u Rwanda kwita kuri abo bantu gusa cyangwa bizakomeza kuko Ubwongereza buzata amafaranga yo kubitaho mu gihe cyose bamara hano abantu tuza bazanye hano ni abantu ubona ko bagiye gushakisha amahirwe akenshi bagiye gushakishwa amahirwe mu Iburayi hano tuzaba tubazanye hano kubaha ayo mahirwe nyine ni ukuvuga ngo nidukorana n'izindi nzego dukorana n'Ubwongereza nabwo nta masezerano ahoraho amasezerano amaremaremare imyaka 99 ariko ntabwo nanone tuzanye abantu bo bashobora no kunabugabo kwiyubaka bakishakamo ibisubizo ni ukuvuga ngo tuzajya tubaha iyo support n'iyo accompagnement iyo myaka itanu abantu baje hano tukabashakira amashuri abashaka amashuri abashaka amahugurwa mu bindi by'umwuga nabyo amashuri y'umwuga amashuri asanzwe abafite deja ubwo bumenyi tukabashakira muri job market ni hehe ubona wakwisanga iyo myaka itanu niyo kugira ngo tubafashe abantu bakigera mu gihugu gishyashya mu buzima bushyashya no kubafasha to get back on their feet bakamenya aho bari bakamenya igihugu barimo uko imikorere yacyo amategeko yacyo bakabona n'umwanya wo kwihugura wo kubona amadiplome bashaka cyangwa kubona equivalence ubundi bakinjira nk'abandi ntabwo tuzanye abantu bo kugira ngo bazahore bafashijwe na leta tuzanye abantu bazigira ku ikoranabuhanga ndi kumwe na Egide Ruhashya uri mu Bwongereza uri umusesenguzi ukora ibiganiro bitandukanye nagira ngo tubwire ni mu buhe buryo ko abo bimukira ari umutwaro ku Bwongereza abandi bari bazatese niba ari umutwaro ku Bwongereza kuki bawikoreza abandi bantu nagira ngo dufashe kubyumva wowe uri aho biri aho bibera unatubwira uko iyi nkuru yakiriwe yarwanyijwe n'abantu benshi ariko birangiye n'ubundi umwami yemeje yuko cyangwa se n'inteko yemeje yuko abazoherezwa hano mu Rwanda urakoze Kagabo igikomeye abantu bakwiye kumva uburyo aba bantu bagera hano ubundi impunzi yose iyo ipe mu gihugu ihunze isaba ubuhunzi mu gihugu cya mbere igeze mu cy'amahoro ariko usanga nka za Afghanistan abavuye muri za Pakistan muri za Iraq muri za Iran muri za Syria ndetse yewe n'abavuye muri Syria ntago bafite uburyo bagera hano mu ngo byitwe ko aricyo gihugu cya mbere bagezemo cy'amahoro Ubwongereza rero iki nuko ibihugu byose byakira abo bantu ariko bitabereka inzira yo guhita kugira ngo baze mu gihugu Bwongereza babafasha mu buryo bwose kugira ngo babinyuremo baze bagere mu Bwongereza abasikare kare ni mu Bufaransa abapolisi baba bari n'abo bantu nta bikoresho by'ibanze baba bafite ariko abo bantu baba muri iryo shyamba barindiriye kuzabona umwanya wo kurira treni ibyo bayurira ngira ngo abantu bakabafata amakamyo bagaca ibiyatwikiriye amahema batwikiriye bakinjiramo bakajya mu by'ayo makamyo atwaye hariho n'umuntu uzwi wafashe amafaranga kugira ngo atawimukira cyangwa se izo mpunzi ashyire muri mu ikamyo ikoze ubundi iyo kamyo itwara inyama n'amafi ariko amafaranga yatumye abashyira icyaje kuba ni uko yatinze kuri boda za impapuro zimuha uburenganzira abo bantu rero bagize kugeza babo icyo nshaka kuvuga ni ikintu
ariko abantu bajya yabarindirimo maze kongereza ibihugu byose byabafashije none naho hakuri bafata amato pneumatiki abadashobora kuba bagize mu Bwongereza abenshi bagapfa igihe hari ahangaha rero ni ugutwara ubuzima bw'abantu igihe hari n'iki ni aba bantu bose bajyaga batigirira muri aya mazi nibura bazabitekerezaho kabiri none se kubona abantu benshi bagiye mu kubirwanya ubu amajwi abirwanya yaracecetse ibinyamakuru uburyo byitwaraga hari akanunu k'impinduka noneho uyu munsi nanone reka nanone nsubize iki ngiki kugira ngo umuntu umwimukira cyangwa se impunzi kuva bamurobye muri ariya mazi uwo ni utapfuye ese ikiringiti bamuhaye akimara kuva muri ayo mazi ese umwinterpreti no gusobanura ubuzima bwe aho yavuye n'uko ageze aho imiti baza kumuha aho aza kujya afite aho ngaho modeshen transporo y'uwo muntu aho aza kujya kugira ngo abashe kugera kuri akomodeshen ibiza kumugendaho byose izo ni za ajanse zibikora kandi za ajanse zibishyiramo abantu bafite akazi hanyuma kandi n'izo ajanse nazo ziba zigomba kuzahabwa amafaranga na leta ba bantu rero baba bagomba kuzagira icyo bavuga nibo bantu b'infomasi nyamukuru nibo bantu b'infomasi nibo batuma human rights ivuga biriya ariko ntabwo bayobewe ukuri ariko iyo hajemo ikibazo cy'amafaranga burya biba byabaye niyo mpamvu induru ishobora kuvuga ikatubwira ariko reyalite ni ntabwo ayoboye ko aba bantu bapfa aya mazi kandi ahanini baba bagurishije imitungo yabo mu bihugu bavuyemo kugira ngo bazabashe gukora izo ngendo zose kugira ngo uzataraverise ibyo bingahe uzagere mu Bwongereza ni uko nibura uba ufite amafaranga atuma ubasha kubigera na burya bwajya kubica ariya mu mazi baba babwishyuye nibyo reka nkugaruke mu kanya nyemera mbaze are mukuru arinda ibyo binzanye kuvuga ngo u Rwanda rwumva ruti ikibazo cy'abimukira ku isi kuko iki ni ikibazo abantu baravuga ati yego kirakomeye ariko natubwire kuba ibi bigiye gucamo noneho ntibigiye gutuma noneho n'ibindi bihugu bikomanga ku Rwanda noneho ikibazo kikaba cyaremera kurushaho kwa mutwara u Rwanda udashobora kwikorera ariko nibakomanga ahubwo baratinze kuko ibyo bintu byo kuvuga ngo ni umutwaro uyu munsi imyaka ibiri irashize abantu baranenze bavuze icyo batekereza ariko hagati aho ntawigeze atanga ikindi gisubizo kandi bashoboraga guhera ku byo u Rwanda n'Ubwongereza bavuze bati turabinenga tugize imana birahagaritswe n'inkiko n'iki byose reka dutange ikindi gisubizo kugeza ku bakuru abakomeye bose abantu bararoma bakavuza induru bugacya bakabyibagirwa ejo bakarohama bakavuza induru bugacya bakabyibagirwa ntawe uzana igisubizo ibyo bintu by'umutwaro tujye mu buzima bwa buri munsi umutwaro abantu baje mu Rwanda iyo traité ayo masezerano afite ari financé afite amafaranga ayaherekeza yo gutunga abantu yo kubavura yo kubashyira muri iyo myaka itanu mu mashuri cyangwa mu kwiga umurimo umutwaro uri hehe aho naho bamwe bavuga ngo ni ubucuruzi mu Rwanda babyita uko bashaka ariko ntabwo ari umutwaro ntabwo uyu munsi ntabwo tugomba babyita ubucuruzi se babyita ubucuruzi babyita iki ariko mu by'ukuri ntabwo ari ubucuruzi hanyuma se abo Jide amaze gupfa nako amaze kuvuga bapfa ejo bundi hari umwana wapfuye w'imyaka irindwi isi yaramutegereje kuko yambutse mbere bamuhereza umurambo aho kugira ngo abantu bapfe wabyita ubucuruzi nubwo atari ubucuruzi icyo nashaka kuvuga ngo rero ibyo ngibyo by'umutwaro ari traité cyangwa se amasezerano afite ingengo y'imari yateganyijwe ntekereza yuko haba harimo n'umurengwe nabo batari bafite amafaranga ateganyijwe perezida wa repubulika yaremera arabazana bavuye muri Libya abantu babatererana nk'aho agatenesi ubu se bari hehe bose ntibagiye muri bya bihugu bashaka kujyamo kandi bakagenda noneho mu nzira zemewe n'amategeko mu by'ukuri rero ntabwo ari umutwaro ikindi nagarukaho n'ikiri bavuze ngo nyuma y'imyaka itanu
ko ntari numva hari umuntu ujya kukarubanda akavuga ati ariko aba banyeshuri bose dushyira muri université privée na université nationale y'u Rwanda nyuma y'imyaka itanu bizagenda bite reka dufate n'abagurizwa nta banyeshuri biga bagurijwe dufate abafite buruse ko ntari numva umuntu yibaza ngo ariko aba tipe ni barangiza kwiga nyuma y'imyaka itanu bizagenda bite kuki se bibaye ikibazo kumwimukira uzamaze imyaka itanu nawe afashwa kwinjira mu buzima busanzwe yaba ari umwuga yiga ishuri yiga kuki wumva yuko namara kumara imyaka itanu wenda yamenye n'ururimi rw'ikinyarwanda niyo atararumenye ariko yize umwuga kuki wumva yuko azi iyo myaka itanu nishira leta igomba kongera kumujya inyuma nta mu mutwe agira se hazima nta kintu yize urumva barimo barashakira ibisubizo aho bitari kugira ngo babone uko bagera gute banenga tugarutse rero kuri icyo ngicyo wavuga gake wanabajije evide cyo kunenga utise abantu bazarekera kunenga ntabwo bazarekera kunenga nibakomeza banenge sinabibi kuko hashobora kuvamo igisubizo hashobora no kuvamo gukosora ibindi ariko ukanenga ukamara imyaka ibiri ntagire igisubizo kindi utanga reka ngo ubaze ukiri aho mu byo banenze hari ibyo mwafashemo muravuga muti reka tugire ibyo tunoza urumva bimaze igihe bibiri muri rwaserera hari ibyigeze kunozwa hari amategeko bavuze hari za procedure zo kubakira hari za procedure zo kujurira nta wanze ko abantu banenga nk'uko nari mbivuze bivamo igisubizo bivamo no gukosora uyu munsi ahubwo none rero bategereza bavuga bati nimureke ubwo byanyuze mu nkiko ubwo amategeko yatowe nanabikunze uko yabivuze ati yatowe itegeko turaryubaha ariko hari ibyo dusaba none nibishyirwa mu bikorwa barebe ko hari icyo banenga nta n'ubwo u Rwanda n'Ubwongereza bavuga yuko bazanye igisubizo cy'agatangaza bishobora no kweshuwa ariko nibura mu mateka bazavuga bati baranagerageje ariko uyu munsi kuvuga ngo ni umutwaro uzi neza yuko nta nabivuze twabihurijeho nta burenganzira aje kwaka umunyarwanda aje iyo porogaramu iri finanse ifite ingengo y'imari ni umutwaro se gute hanyuma ngo nyuma y'imyaka itanu ngo bizagenda gute bazaguma mu Rwanda bafite uburenganzira bwo gusubira iwabo birateganyijwe abishatse afite uburenganzira bwo kuba umunyarwanda nationality kuba gutura mu Rwanda residence kuba impunzi kuba umwimukira no gusaba kujya mu bindi bihugu mu buryo bwemewe n'amategeko nta mutwaro rero ibintu byatekerejweho byaraganiriwe u Rwanda ntirwabisabye n'Abongereza barasabye hari akantu abantu bakunze kuzana mwenda sinzi icyo bakavugaho bati narabumvise bamwe bavuga bataho kugira ngo nze nakiyahura nabumvaga bava mu bihugu bimwe byo muri Afurika yego akavuga ati genda nashatse kujya mu Bwongereza ntabwo nari naje mu Rwanda umuntu wari utaka kugira mu Bwongereza akagera akavuga ngo ugiye kuza mu Rwanda sinzi comment wabikoraho ibyo ngibyo comment nabikoraho nuko n'Abongereza ubwabo n'abademokrate bafite uburenganzira bwo kurinda imipaka y'igihugu cyabo uko babyumva ntabwo ari ibintu bempoje cyangwa bazanye iby'igitugu guverinoma irimo ibishyira mu bikorwa mu byo yatorewe birimo kandi yaratowe mu buryo bwemewe n'amategeko mu buryo bwa demokarasi ntabwo rero ushobora kuvuga ngo njyewe ngomba ngiye kwisuka mu kindi gihugu ni uburenganzira bwawe nawe kuko ubivuga ngiye aha n'aha nk'uko ejo bivuze bagasimbuka ibihugu byinshi bagana mu Bwongereza ntibakibagirwe yuko Ubwongereza nabwo bufite uburenganzira bwo kurinda imipaka yabwo kandi bakabirinda binyuze mu mategeko binyuze muri demokarasi kuko n'icyo ubwo buyobozi bwatorewe bwabyemerera abaturage bugomba kubishyira mu bikorwa honorable frank hari umuntu umbwiye ngo nkubaze ati ndabakurikiye mu mbarizo honorable frank ngo yemera ko iyo igihugu n'ikindi bijyanye ubufatanye byombi byahuriraho bigasaba ko hari ikindi gihugu gifite ubunararibonye cyabafasha ese we ntareba ko kurwanya ibi bintu u Rwanda rukoze harimo politiki y'umuryango mpuzamahanga bifitemo inyungu y'ibihugu bimwe na bimwe ati Abongereza bishe iki mu byo bakoze igihe babona neza ko u Rwanda bafatanyije hamwe bakemura ibibazo nka yuke bananiwe kandi bazi neza ko u Rwanda rwabigeze mu rwego rw'amategeko itegeko amategeko y'u Rwanda itegeko rikuru n'itegeko nshinga tukongeraho amategeko ngenga kuko amasezerano mpuzamahanga none bakaza n'amategeko asanzwe n'amabwiriza njyana ari ku mwanya wa gatanu so nemera yuko muri kategori y'amategeko igihugu kigenderaho amasezerano mpuzamahanga agize bimwe bigize amategeko ariko kugira ngo amasezerano mpuzamahanga abe itegeko ni uko agomba kwemezwa n'inteko ishinga amategeko icyo twita mu gifaransa cyangwa mu ratification cyangwa ratification so icyakozwe mu Rwanda ibya mbere bakoze byari ibyabo hagati y'Ubwongereza n'u Rwanda igihe minisitiri yasinyaga ariko igihe guverinoma yazanaga umushinga w'itegeko
ukwemeza amasezerano byabaye by'abanyarwanda bose kuko byagomba kwemezwa n'inteko y'amategeko byaganiriweho ndetse byo muri sena icyo gihe byabaye itegeko y'u Rwanda agomba kubahirizwa so nkavuga ati nkuko navuze iyo ibaye itegeko n'itegeko rinini turaryemera kuko twemera n'andi masezerano mpuzamahanga ntabwo ari ay'ubwongereza gusa ari n'andi ayo twita bilato hagati y'igihugu n'igihugu ari n'amatirato aba u Rwanda ushobora gusinya n'umuryango mpuzamahanga tuvuge nka Nations Unies ISSR n'ibindi byose aragize ibihugu byinshi cyane cyane iyo twasinya na Congo cyangwa se n'Ubugande nayo amasezerano yose ari amasezerano aremerwa okay perezida wa repubulika afite uburenganzira ariyo ashobora gusinya cyangwa kuza n'umwe akayasinya ntiyaze no mu nteko ariko hariya yaje mu nteko aba afite kategori yindi cyane cyane kuko aba yangaje igihugu mu rwego rw'amafaranga n'ibindi byose n'umutekano n'ibindi byose so navuga yuko u Rwanda bifite uburenganzira kuba rwasinya amasezerano n'ikindi gihugu cyose kandi icyo tusaba nuko twebwe nko navugaga twabonaga ubwongereza burimo kwihunza inshingano zaboze nabwo bwasinye amasezerano mpuzamahanga yandi yo kwakira impunzi nk'uko banagwara yasinye aho nibwo bwanze gufata inshingano zabo kuko bazakomeza gukorana n'u Rwanda nyine ni amasezerano nayo ndetse bakaba banajyayo amasezerano ntabwo ari ibanga nayo imyaka itanu ubwo nk'uko bavuze ibiharire by'imyaka itanu nirangira ntabandi bazohereza nk'uko babivuze nirangira bazaba bamaze kumenya kugira ubumenyi aho kavuga akantu gatoya kuko nko mu bihugu bindi by'i Burayi n'ahandi nubundi abantu bagira igihe cyo bita integration iyo bahungiyeyo cyangwa se bimukiyeyo bakayiga ururimi ibihugu bimwe bifata imyaka ibiri warangiza kwiga ushobora kubona akazi ariko utabonye akazi habaho icyo bita sosiyare ifasha umuntu mu gihe atarabona akazi ikamufasha kwishyura inzu urabyumva ngira ngo ibyo bihari no kwiga n'iki byose so nkavuga ati niho navugiraga ngo imyaka itanu ishobora kurangira kandi mu Rwanda nta sosiyare mbeniyo ntayo dufite ishobora gufasha abo bantu mu gihe batafite ako kazi mu gihe bamwe bashobora kuba baranarwaye amafaranga yo kubavuza yarangiye ayo kwiga yarangiye birashoboka kuko natwe nk'uko babivuga dushobora kwiga hano mu Rwanda turabizi ari nabo twiganira n'ubu batarabona akazi kandi imyaka imaze kuba myinshi so urumva ko bibaho nyine uravuga ati iyo urumva ko aho ni u Rwanda pari y'u Rwanda izaziramo sosiyare dufite niyacu yayindi y'ubudehe iriya tuha abantu bacu urabyumva ntabwo bari abantu yabagiraho ifite uko yatandukanye so nkavuga ngo mu by'ukuri nk'ubwongereza cyangwa iyo bihugu biba bifite iyo sosiyare iri ku rwego rwo hejuru ku buryo niyo umuntu yabuze akazi babitse n'iyo bita employment benefits iyo umuntu adafite akazi ashobora kubona ibimutunga umuntu urimo uvuga uyu muntu barimo bazana ni umuntu udafite ibyangombwa urimo ukora ibikorwa bihanwa binanyuranye n'amategeko ariko yageze nyine muri icyo gihugu deja ubwo ibyo ntabwo ibyo kubona n'amategeko bitureba niba bashaka kumuntu bari kumuhanirira kuzana mu Rwanda ntabwo ari igihano bashaka kubana bari kuhanira hariya kubera ko bazana mu Rwanda ni politiki barimo bavuga ko bashaka gukumira abandi barimo mu kirere kuza so nuva kuza mu Rwanda atari igihano ngira ngo tubabyumvikane ibyo byose iyo ngingo so ntabwo uravuga ko babaza mu Rwanda ari igihano kuko ariyo kubona bari kuhanira hariya so kuba barageze aho nk'uko babivuze batazi byinshi cyane baciye muri sahara desert mu butayu bwa sahara abo baciye muri mediterani mu by'ukuri abandi bahunze intambara muri iraka muri siriya muri za lebanoni afganistani abandi bahunze ibibazo muri za eritrea n'ahandi hose kuvuga ngo ababa za sudani za darfur nayo hose baciye mu nzira zikomeye cyane so kubagaragara muri afurika birabagora ariko katuvuge ko mu by'ukuri nsubize ikibazo cy'uwo mugabo yari abajije cyangwa niba ari umugabo yari umugore urubuga ngo rwanda rufite uburenganzira bwo kuba rwasinya amasezerano mu rwego mpuzamahanga kandi aya masezerano arareba igihugu kubera ko inteko yayemeje iyo yemeje biba bibaye itegeko ry'igihugu dushatse no gukora n'ikindi gihugu biremewe sinzi niba naba mbisubije biyambajije dr doris wenda reka turebe kuri aya masezerano n'ubwongereza niyo tuvugaho uyu munsi ubundi baravuga ngo ni ugutanga miliyoni ijana na mirongo ine z'amayero bagisinya niba mbivuze neza ubundi ni amafaranga ubwongereza bwemeye gutanga muri iyo myaka ubundi abimukira bategerejwe kuza ni bangahe ese n'abantu bazabana bate mu buhe buryo n'abanyarwanda bazatuzwa hehe ubushobozi bwo kubakira burahari uyu munsi ko byamaze kwemezwa urakoze nagira ngo mbanze nk'umunsi gatoya ku kintu mugenzi wanjye Habineza yaravuze kuko icyo cy'amasezerano mpuzamahanga tugomba kwibuka ko hejuru hari amasezerano mpuzamahanga y'ibihugu hagati y'ibihugu bibiri nk'uko yavuze n'ari multilateral arimo ibihugu byinshi cyane iyo duhuriyeho hari isezerano ry'ingenzi cyane mpuzamahanga duhuriyeho twese ariryo refugee convention hano kuko ari umunyamategeko ndabyibutse na ale nanjye buriya mwese murayemeze so ni ukuvuga ngo iyo utekereje n'ukuntu
iyo refugee convention itangira itangira ivuga ko ikomeza cyane ku kintu cyitwa responsibility sharing burden sharing bati kwakira impunzi ni ibintu ni nk'umutwaro kuri icyo gihugu kibakiriye kuko cyane cyane turabibona natwe mu Rwanda ugasanga ibihugu bidafite amikoro ahagije nibwo ri kwakira impunzi nyinshi usanga kenshi nubwo mu makuru kwibibona wagira ngo abantu bose baragiye bisukira muri Europe bisukira hehe impunzi nyinshi nabimukira benshi bibera hano muri Afrika hanga abantu bose ariko bambuka inyanja bajya mu bindi bihugu ahubwo baza muri bihugu mu bihugu bebe giri hafi aho ngaho abajye mu Bwongereza abashe no kuhagera abo ngabo nababa dabor bafite uko bifashe physically ugomba kuba umujene kuko ntagara urugendo rworoshye hanyuma ukaba ugomba kuba ufite amafaranga uhereza wa muntu kunyurisha muri izo nzira za panya ari mu mazi ari kuri ku mupaka wa Bufaransa izo nzira ntagara ibintu byoroshye n'abana amafaranga bagomba gushyira mu ruvuga ngo usanga abageze mu Bwongereza atari nabo ba mbere wenda bavuga ngo bakeneye abantu bose bakeneye ubufasha ariko nk'abana batoya ni bake babasha gukora urwo rugendo n'abagore batwite n'abantu basheshe akanguhe urumva hari icyo kibazo ariko ugasanga nanone kubera ko Ubwongereza abantu bose nk'uko Egide yabivuzeho abantu bose bahita bagenda bajya mu Bwongereza ugasanga icyo kintu cya responsibility sharing nk'iki gihari cya burden sharing ntabwo ibihugu bikiri kusaranganya bwe ati dore ikibazo dufite ni gute twagikemura na hagati yacu niho u Rwanda rero ruhita ruza rukavuga ngo tureka tugikemura na hagati yacu ari natwe dufitiye experience yo kwakira abantu ari namwe mufite n'ubushobozi bwo kubafasha bari hano tukabakira bikanafasha n'izindi impunzi dufite mu gihugu ikintu cya mbere nshaka kuvugaho cyane kuko ubu ngubu iyo bavuze ubucuruzi iyo bavuze ibiki abantu birengagiza yuko kwakira impunzi ari ibintu bisa amafaranga menshi no mu Rwanda ni ibintu ni ikibazo dukomeza turwana nacyo duhangana nacyo ni gute twakira abantu tukabashyira ahantu bagahabwa amahirwe yo kubaho bagahabwa abantu bafite agaciro nk'ibihugu biri developing nk'ibyacu ni ibintu bigoranye cyane ariko iyo twinjiye muri iyi mishinga ni responsibility sharing ukavuga uti dore aho mfite ikibazo nabo bakatubwira aho bafite ikibazo ni gute dufashanya tukabonana ibisubizo niyo mpamvu n'ayo mafaranga azaza uko muyabara nangahe nyibuka muri details miliyoni zirenze 200 z'amadolari amafaranga nayo kunateye nicyo kintu abantu bakomeza kureberaho cyane kunateye amafaranga ajyanye no kwiga kuri icyo kibazo kuri iyo mizi y'ikibazo ati ni gute twafasha u Rwanda muri rusange kuzamura imibereho myiza y'abaturage ni icyo aya mafaranga agamije hakaba n'amafaranga yagenewe abaturage bose cyangwa bose ntabwo tuzubaka ishuri ngo rijyemo abimukira gusa rizajyamo abanyarwanda n'amazu turi kubaka ni agahanga turi kubaka izatuzwamo n'abanyarwanda nayo baravuga ati n'aya mafaranga nicyo agamije gufasha abanyarwanda bose hamwe muri rusange abatuye u Rwanda ni gute twafasha imibereho myiza y'abanyarwanda n'u Rwanda n'abatuye mu Rwanda kugira ngo nabo inaha batazajya bajya gushakisha amahirwe ahandi kandi ahari hano hakaba none amafaranga ya buri munsi yo gufasha abimukira specifically ayo nayo arahari byose akabikuyemo muri aya mafaranga mugiye namwe ubu myiteguro igeze he rero kuko byamaze kwemezwa bajeje mu gitondo uretse ko bavuze mu byumweru 12 banijo Nejo waza turabiteguye dufite turwana n'inzego nyinshi za leta tukana n'inzego nyinshi muri private sector tutanye amasezerano mu Bwongereza ngo batoje rwose abantu ngo bahatari ngo bazaza babaherekeje 800 bongeraho 500 300 bazaza bamaze kuba 800 baherekeje baje kubimukira baje gute se mu ndege hari ikintu mbona abantu bibagirwa cyane bakeka ko aba bantu tubazanye nko muri deal nk'iyo muri Australia offshore processing aho abantu babajyana mu kindi gihugu mu gihe demande yabo iri kwiga icyo basabye cy'ubuhunzi kiri gusuzumwa n'icyo gihugu bashaka kujyamo bakibona hano ntago ariko bimeze baje hano demande yabo y'ubuhungiro izayirebwa gusaba statut y'ubuhunzi bizarebwa mu mategeko y'u Rwanda n'abanyarwanda nibo bazayireba inzego z'u Rwanda nizo zibireba hakurikije amategeko y'u Rwanda agahabwa statut y'impunzi mu Rwanda ahabwa impapuro zigendana nabyo zo mu Rwanda ntabwo ari abantu tugerageza
kuzasubizayo tunafite n'ibintu bya long term solutions yo kuvuga ngo hari igihe kizagera bakakwalifyinga bakabona ubwenegihugu ababishatse hari nabo bashobora kuvuga bati mu gihugu cyanjye nta ntambara igihari numva nakwisubirirayo nabo tukabaha imperekeza twafasha gutaha gutahuka mu gihugu cyabo hari n'abandi bashobora kuvuga bati mfite umuryango muri iki gihugu runaka banyemereye kunyakira n'icyo gihugu cyemereye kumbona nawe tukaba twamufasha kugenda ntabwo tuzanye abantu kubafungirana hano cyo ni cyambere ntabwo muzaprocessinga mumufashe bajye mu Bwongereza niba ariho bashaka oya tuzaba processinga bagube mu Rwanda babone impapuro z'u Rwanda babone abimpunzi mu Rwanda nta muntu tuzi guprocessingira Ubwongereza uvuga ngo abantu muri kumva ngo abantu babigeranya nk'abavuye muri Libya ukuntu benshi bamaze kubona ibihugu bibakire ako ntabwo u Rwanda rwabohereje ashobora kugera hano nk'uko bivuze akabona ibyangombwa ubuhunzi kuba mu president w'umunyarwanda n'iki akazajya muri ruto nk'abandi ushobora kujya muri Canada ushobora kujya muri Australia ntibirwa bikora se ese kubundi Australia ifata abantu 100,000 ku mwaka Canada igafata 200,000 America igafata 500,000 kuki bitaba ikibazo sabe umukira wabagiye none kandi bo bakihitiramo kandi iyo bagiye guhitamo baravuga ati ngo twe turashaka kufite diplome ni turashaka kufite ururimi runo turashaka ibiki kuki byo bitaba ikibazo uyu munsi umuntu adukoreye umuti wa corona sumwe umukira uyu munsi umukire wa mbere ku isi sumwe umukira kuki zumva ko abimukire nibaza mu Rwanda bizaba ikibazo none reka nkubaze hari ibindi bihugu byaba bikomanga ku Rwanda ngo bakorane nk'uko bakoranye n'Ubwongereza kuko nabonye Repubulika ya Czech ubwo perezida wabo yazaga kandi tukavuga ngo nta gihugu baciyeho ahubwo Ubwongereza bwaciyeho bwo ari mu kiganiro n'u Rwanda cyari gihari gitinda mu nzira amera nk'amugabo agiye gusaba ikimasa gutira ikimasa araza ntabwo ndi kugira icyo nibyo bihugu bye banze ni Norvege cyangwa Sweden ahise kibagirwa ni Denmark ni kimwe muri ibyo menya ko gihari si ibanga cyaraganiraga n'u Rwanda abandi baraza bari uto barasa ku nyingo paf barasinya ubuse kibivamo hari nabaguze hari n'ikintu zo gushakisha mu itangazamakuru babajije abaturage bakora sondage 67% baravuga ngo ariko ngo ari amasazana ngo umwe ababwira abayobozi babo nawe mwagiranye n'u Rwanda abayobozi bo bari kuvuga ngo hoya ariko abaturage bashaka kuvuga ubufaransa ubuse gusoma ariko ba mugabo we nuko urumva rero yuko ni deba ihari uyu munsi nk'uko nabivuze n'izo kubikomozaho muri imyaka ibiri ishize abantu bacyocyorana nta wigeze atanga ikindi gisubizo none ubwo igisubizo cyemejwe cyagiye mu itegeko kijye gushyirwa mu bikorwa nyaboneka ni mureke bishyirwe mu bikorwa turebe koko niba hari ikibazo Egide uracyari ku murongo ndibaza tumaze iminsi dukurikira ibinyamakuru byaho mu Bwongereza bisa naho byahinduye mu minsi ishize kwari ukunenga ariko uyu munsi bimaze kwemezwa urabona bisa naho byahindutse niko bimeze niko bimeze erega ahangaha ikintu kiba cy'influencer ibyo binyamakuru ubwa mbere byari uguhangana kw'amashyaka mashaka ishaka ry'abalebo n'ishaka ry'abakonservateri kubera ko nyine bamwe bazanye icyo kintu nka government noneho abandi nka opposition bagombaga gusa n'abakirwanya hagati aho rero ibi nyamakuru biba bishyigikiye ishaka rimwe cyangwa irindi biba bigomba nabo kujya muri uwo mujyo bamwe ugasanga baremeranya n'icyavuzwe na government cya abandi bakavuga bati oya ntago ari byo nk'uko abareba babivuga ibyo bintu rero byanze bikunze bigomba kuba uko mwabibonye ariko ubu ngubu kuva nyine nk'uko benshi bari mu kiganiro barimo babivuga kuva byamaze kuba itegeko umwami Charles yarabisinye byaremejwe amategeko yamaze kujyaho usanga nyine hatangiye kubaho kwapeza uburyo babivuga ahubwo nyine na bya bindi bagendaga bashaka abaza guharabika iki kintu uribuka umuvugizi wungirije Alain Mukuralinda barabizi twigeze guhura mu kindi kiganiro na Victoire Ingabire wabonaga bari kubahamagara kugira ngo barusheho gusenya icyo kintu ariko ubu ngubu nyuma y'uko byemejwe urabona ko ntabo bari guhamagara ngo baze kubisenya baze kuvuga ku Rwanda ngo ndetse nta mutekano rufite kugira ngo bumvikanishe uburyo abo bantu nibagera no mu Rwanda bazasanga igihugu nta mutekano bakaba bavuga bati nabo nta mutekano bazaba ibyo byose byarangiye nkanye ngewe ikintu cya mbere kinshimisha ni iki nuko nibura ubusembwa bw'igihugu cy'u Rwanda ntibugihari bwo kuba bavuga ngo u Rwanda nta mutekano uhari kandi nta gihe gishize umwami wabo yari mu Rwanda premier minister mu Rwanda home office bose bari mu Rwanda uko bagiye basimburana bamaze kuba bane bose baza mu Rwanda
ariko wajya kumva kumva nk'ikintu nk'icyo kije muri parlement bavuga bati u Rwanda nta mutekano ibyo byiza rero ku binyamakuru ubu ngubu byose birimo biravuga ko utekano mu Rwanda ari wose iminota ntangiye kwibara kuko nsigaranye itari myinshi ari hari abantu badukurikiye ambasada Mutaba aradukurikiye ndumva nawe ari hafi yaho Egide ari aka kanya arabati mbariza babatumira icyo batekereza kuri ibi abimukira bazava mu Bwongereza ko ari amoko menshi kuki bivuga ko abazohezwa mu Rwanda ari abirabura gusa hari icyo babiganiriyeho nta segregasi ishyiramo ariko n'ibimbaza iminsi ibiri muri midiantuka erega abantu bashobora kuvuga ibintu byinshi ariko ntabwo wajya gukora amasezerano ngo utangire uvangura abantu wenda ushobora kuvuga ntekereza yuko hari n'igihe bigeze kuvuga ngo wenda ngo baturutse hano mu bihugu bimbitrofe ngo ntibakajye mu Rwanda nabyo byaravuyemo nta segregasiyo irimo ahubwo abantu bari bakwiye kwibaza nk'uko ambasaderi abivuze ese iyo aba ari abazungu cyangwa se abantu bo mu bihugu by'i Burayi cyangwa ibihugu bikize bikomeye aribo bari guhunga rero kugenda bite ukagerageza kubashakira igisubizo gituma bataruhama ukagerageza kubashakira igisubizo gituma batanyura mu butayu yavuga ati abo muri za Ukraine kuki bagumana noneho ngo bakohereza abava mu bihugu bya Afurika n'ibi nyine buri gihugu n'umuco wacyo buri gihugu n'ubushake bwacyo bwo kugira uruhare mu gukemura iki kibazo ntabwo wakwita kuri bariya ngo bafashe neza cyangwa bafashe nabi ngo abandi wowe niba ushobora kugira icyo ukora wange kugira icyo Honorable Frank wenda mu minota mike dusigaranye impaka zarabaye abanyapolitiki mwari sanzuye muravuga abanenga muranenga nk'uko bisanzwe mu murongo wanyu batavuga rumwe na leta ariko nashaka kubaza n'icyo utemeranijeho mu banenga kuko nawe waranenze ariko bamwe aravuga ngo u Rwanda hari n'abari hano bavuga ngo nta mutekano ni iki unyuranyaho n'abanenga wenda kugira ngo icyo nacyo kize gisobanuke gisobanuke cyane kuko ni nabyo natangiye mvuga ko twe twatemeranyaga n'aya masezerano kubera principles ariko bize kumbaza ati se nawe uremeranya yuko nta mutekano uhari mu Rwanda narabwiye toya icyo ntabwo ntemera nzi ko umutekano uhari kandi nzi ko dufite izindi mpunzi ziri mu Rwanda z'abanyekongo z'abarundi n'abandi benshi cyane kandi nta kibazo cy'umutekano baragira yewe natwe abanyarwanda dufite umutekano uruzuye turagendana nijoro turagendana n'imodoka tuzisiga hanze nta kibazo dufite nkavuga ati ikibazo dufite ni ikibazo cy'amategeko mpuzamahanga atari kubahirizwa ni uko Ubwongereza burimo kwibuza kwanga gukora inshingano zabwo ndabisobanura neza cyane so icyo cyo kuvuga ngo u Rwanda nta mutekano uhari ntabwo nemeranya nacyo kuko nzi ko umutekano uhari uhagije kandi turi wacyongera gusa n'abanyamahanga bari mu Rwanda bose barawufite rero amasezerano byabaye itegeko igihe cyose baza urumva noneho uyu munsi icyo wavuga ara kandi kanosore nagira ngo uvuge ari abantu bamwe batubeshe ngo twavuze ngo kirahuri cyaruzuye ntabwo tugeze tubivuga ibyo bintu nabyo kandi kosore ntabwo nigeze mvuga ngo gukirahuri ngo cyaruzuye ni imvugo nzira ngo za kera twavuze ibintu by'amategeko ntabwo tugeze tuvuga ko kirahuri cyuzuye ahubwo twavuga ati twakoze kugereranya tuba urebye ubunini bw'Ubwongereza ni igihugu kinini inshuro nyinshi cyane kurusha u Rwanda kandi u Rwanda ni igihugu kibavuga ko kifite ubucucike bwinshi cyane muri Afurika kurusha ibindi bihugu ni ibintu bizi muri uravuga ati kubera iyo mpamvu urabona umuntu udafite amikoro menshi sinigeze mvuga ngo ikirahuri cyaruzuye ntacyo kunagira ngo gikosore kuko abantu numvise babivuga sinshaka ko abantu batubeshera ibyo tutavuze twagendaga ibyo tuvuga ni ibintu bya geografe ushobora kureba ubu rero amasezerano agiye gushyirwa mu bikorwa urumva hakorwa ikintu cy'akibandwa kuko bagiye kuza icyo turasabye ni kiriya uko tutari urwanya itegeko dusaba yuko amategeko mpuzamahanga yubahirizwa cyane cyane n'ariya ari mu masezerano yasinywe turayafite twese ntabwo ari abanyarwanda bagomba kubana n'abo bantu bo icya kabiri uburenganzira bwa muntu bubahirizwe bariya bantu bazazana bafatwe neza kuko igihe wumva nk'aho mu Bwongereza ashaka nko kubafata abaturage nk'aho bashyira mu gitebo ukuntu iyo ubyumvise n'ubu numvise ibihugu nka Ireland ni igihugu cy'abaturanyi cyo mu Bwongereza kivuga ngo abantu bose ngo baje muri Ireland bahunze mu Bwongereza bagiye muri Ireland ngo kwereye aya masezerano n'u Rwanda ngo bashaka kubatura abandi babasubije nuvuga ngo ibintu birimo kuvugwa byinshi cyane hari n'undi minisitiri w'Ubwongereza wavuze ibintu bitashimishije cyangwa mwabyumvise wavuze ngo abantu tubohereze mu Rwanda ngo kuko habaye jenoside ngo mu Rwanda nta bantu bahari ni ibintu bibi cyane bigenda bivugwa byose bitashimishije ni ukuvuga ngo mu by'ukuri byo gufatwa ntabwo ushobora gufata jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda uyigiranye n'ibi bintu
minisitiri muzima w'ubwongereza wabivuze ibyo bintu rwose byambabaje cyane ni ukuvuga ngo tubafate ko amasezerano ahari yubahirizwe icyo wanzura kuri iki kiganiro kuri gahunda y'u rwanda yo gutanga umusanzu ku bibazo bikomeye by'abimukira amategeko azubahirizwe n'uburenganzira bw'umuntu bwubahirizwe kandi ubwongereza uzafata inshingano zabwo burundu abanyarwanda hano abanyarwanda n'abaturage bo bazabana nabo okay icyo ni ikintu cyakomeye cyane nk'uko dusanzwe abanyarwanda seriously tubana neza n'izindi muziri hano abakongomani tubana nabo neza n'abarundi tubana nabo neza ndetse njye nagiye no kubasura za Kirehe ni ukuvuga tuzakomeza kubana nabo niba hano tubane nabo neza nk'uko dusanzwe tubana n'abandi twese neza kuko nta mpamvu yo gukora ironda koko cyangwa ironda ruhu ironda cyo gusinza ko abazaza ko bazaba basa tuzigomba kubahana kuba nk'uko tubahekeramo umuntu tuzabane neza nabo kuko ntabwo ari bo kibazo nta abantu bafite ibibazo byabo ntabwo ari ikibazo umuntu tubafate nabi nduva icyo navuga Dr. Doris Twanzura urebye ubukana bw'ikibazo cy'abimukira ku isi ni ikibazo gikomeye cyane nk'uko bavuga ikimihindagurikire y'ibihe ukareba n'umusanzu ubushake u Rwanda rufite gukemura iki kibazo wakanzura ikiganiro uvuga iki unashingiye ku byiteguwe kugeza umunsi n'uko urugendo rwagenze murakoze uru ni urugendo rurerure rumaze imyaka ibiri tumaze imyaka ibiri turi muri ino gahunda y'abimukira baturuka mu Bwongereza icyo nashaka ndangirizeho ni ukuvuga ko umusanzu u Rwanda ruri gutanga ni ibintu byizwe igihe kirekire twarebye neza amategeko mpuzamahanga turabibona ko turi kuyakurikiza cyane cyane turi n'amategeko y'u Rwanda hano ko turi kuyakurikiza ibyo twanenzwe dushobora twabonye ko bishobora gukosorwa byaranakosowe n'abaho urugero bavuzeho kare rw'inzego zitanga sitati y'ubuhunzi twarikoreye ivugururwa kuko twabonye yuko yego byakoraga neza ariko bikeneye ivugururwa kugira ngo noneho dushyiremo abo bantu benshi batangiye kuza ntago tuvuga ko twebwe turi hejuru ya criticism yari yose kunengwa n'umuntu ugufitiye ibitekerezo byiza ugushakira ibyiza ni ibintu duhora twakira kandi tugahora twikosora tureba uko twafasha abantu imyiteguro irimo ubu ngubu igeze kure cyane twiteguye kwakira abantu kandi bavuga ngo nazanze ngo zaragurishijwe ugeze ubyumva gahangira hari iri kubakwa amazu azaturamo arahari aho imyiteguro igeze kure ni ukuvuga ngo ntabwo ari imyiteguro gusa yo kuvuga ngo abantu bazaza ni imyiteguro yo kuvuga ngo ni gute tubashyiramo integration muri society iyo nayo igeze kure twiteguye kubakira twiteguye kubatuza mu banyarwanda twiteguye kuko bamenya umuco nyarwanda n'amategeko y'igihugu cyacu bakabana natwe abashatse kubana natwe kuva muri iki gihugu bakana natwe ntabwo bazaheza abanyarwanda cyangwa abo bazasanga inaha ahubwo ni ibintu tubona ko bizabenefitinga twese na sosiyete y'u Rwanda icyo nababwira ni uko amategeko yakurikijwe ari mpuzamahanga n'u Rwanda n'imyiteguro igeze kure kandi twiteguye kuzakira abantu igihe cyose Ubwongereza buzabohereza Egide Ruhashya wenda reka ngo umunota umwe usanga nawe uyobora ibiganiro wenda uraza kumva impamvu mbivuga ntyo hari ibindi bintu u Rwanda rwagiye rukorwa abantu bakanenga bagasakuza uribuka iyi visiti Rwanda igitangira Arsenal Paris Saint Germain ugeze Bayern Munich n'ibindi muri rusange ushingiye no kuri ibyo ngibyo wakanzuye ikiganiro uvuga iki ese bizagira abantu babikunde banaze ahubwo no gukora urugendo shuri urabitekereza ute ndumva nabanza akavuga nti mbere y'uko umuntu aba impunzi cyangwa aba umwimukira nuko ubwabyo abanza kubaho niba banze barebe igikorwa kibayeho cyo kugira ngo nibura bakize aba bantu kurohama muri aya mazi niba banze barebe ko bakijije aba bantu kurira indege bagafata amapine bakaza kwicwa n'umuyaga ari uko bageze mu kirere risk aba bantu bafataga zo kugira ngo babashe kugera mu gihugu cy'Ubwongereza niba banze barebe ko nibura ubuzima bwabo hari ahantu bugiye kuba buzima kurenza uko byari biri cyangwa se ko batarebana bufite na gato noneho baze kuba impunzi baze kuba bimukira ariko bariho so igikorwa cyo kuba umuntu atabaye abantu abavanye muri ubwo buzima igihugu cy'u Rwanda kikaba kibahaye aho barambika umusaya kikaba kibahaye aho babasha kujya bakabaho nk'abandi bantu bose batuye ku isi ibyo ngibyo bazabishimire igihugu cy'u Rwanda mbere y'uko batangira kunenga buri kantu kose akantu kose bagenda bareba banenga ariko batarebye nanone ikintu cya mbere kibanje kuba cyo gukiza bariya abantu buriya buzima babaga banyuramo mbere y'uko banagera muri iki gihugu cy'Ubwongereza mbere y'uko banahagera babaho
so ndumva rero ari cyo kintu ngiye na nashingiraho cyambere nuko n'ubuzima bw'abantu hari byo narengo baje ayo makipe nayo byatangiye babinenga ufatiye ku bwo rugero urabona hari ukuntu ahubwo abantu bashobora kuzahindura ibitekerezo yego guhindura ibitekerezo bazabihindura si nabyo byonyine bagiye banenga niyo uretse na visit Rwanda nakuriya kwita ingagi bariya abastari baza bira byose usanga ikintu cyose gishyira u Rwanda kuri spotlight ikintu cyose gishyira u Rwanda mu ruhando rw'amahanga bakumva ko igihugu cy'u Rwanda kirimo kivugwa ntago rwose icyo kintu gifa kuza ngo gihite usanga bakirwanyije ariko gahoro gahoro nyine bazagenda basanga atari ni nka Rwandeya ubu ngubu babona uko igenda yaguka bigitangira batangiraga kuvuga za miliyari na miliyari ngo ihomba ariko iyo ubirebye usanga Rwandeya irimo irakora neza kandi iraguka urakoze cyane twanzura ari mukurarinda muvugizi wungirije wa guverinoma twarebye isunikira u Rwanda gutanga umusanzu warwo mu bibazo byugarije isi cyane cyane cy'abimukira ndibuka aya masanasingwa bwa mbere minisitiri w'ububanyi n'amahanga Dr Vincent Biruta aravuga ati abanyarwanda tuzi umusonga w'ubuhunzi niyo mpamvu tutagomba kwirengagiza iki kibazo unarebye rero ko bigiye gukorwa bikaba byaranemejwe inzira zose zikaba zemejwe guverinoma y'u Rwanda iramwenyura kumwenyura si yahuno kumwenyura ariko da mu gifaransa bavuga ngo ni satisfait navuga nti iranezerewe kubera ko igisubizo gishya kigiye kugeragezwa ikindi gisubizo gishya kigiye kubuza ba rusahurira mu nduru yabivuze nta muntu ujyamo atari umusore nta muntu ujyamo adafite amafaranga kandi ayo mafaranga barabacucuza bakayamara bajya n'i Burayi bagira Imana bakabona ibyangombwa cyangwa akazi bakamara imyaka itatu ine itanu bishyura icyo ngicyo kivuyeho icya kabiri navuga ndagaruka iwacu mu Rwanda no guhumuriza abanyarwanda mwumvise ibintu byinshi twagiye tuvuga n'ibivugo ibihuha ibiteye ubwoba ibigize gute ariko icyiza kirimo ni uko nta munyarwanda numva afite impungenge zirahari za imbuga nkoranyambaga amaradiyo amateleviziyo ngo turore habaye komateri ijana na magana abiri igihumbi abanyarwanda bavuga impungenge ahubwo wanavuga uti wanibaza niba abanyarwanda ubwabo banabyitayeho ntabwo ari ikibazo bafite mu buzima bwabo buri munsi nk'iyo urabihuza no kuba bafite icyizere inzego za leta ko bafite icyizere ni ukuvuga ngo iyo ibiciro bya peteroli byazamutse cyangwa iby'umuceri byazamutse icyo nicyo umunyarwanda aba yibaza kuba umwe mukira yaza noneho cyangwa se impunzi yaza ibi ubundi umunyarwanda mu mico yacu ntabwo bibatera ikibazo noneho nongere mbabwire nti nsoza mvuga nti ni ukubahumuriza nyaboneka ibintu wumva ku mbuga nkoranyambaga ibintu wumva mu mahanga hari abantu bakomeje kuvuga ngo le traité de la honte ngo amasezerano ateye isoni ababivuga bafite impamvu abanabivuga nta n'ikibazo bo bafite n'ababikora bafite impamvu kandi abo banabivuga niba abandi nabuze mvuga batigeze batanga n'ikindi gisubizo abanyarwanda rero bashyira umutima hamwe batuze nk'uko bagenzi banjye babivuze bazabakire neza ariko bamenye ko ntawe uje kubakorera ku burenganzira nihajya n'ubukoraho n'ubundi inkiko n'amategeko birahari murakoze ariyo mukurarinda muvugizi wungirije wa guverinoma mwakoze Dr Doris Pickard mwakoze cyane niwe ushinzwe amasezerano akomeye y'ubukungu n'abimukira Dr Frank Habineza kandida perezida ariko komisiyo y'amatora ntizabanza kubyemeza ariko we warabitangaje n'ishyaka ryawe murakoze nawe murakoze cyane Egide Ruhashya mu Bwongereza ubadutahirize icyo umutwe ubwo cyarinjiye urebye uko ibintu byari bimeze ngiye nitwa Jean Pierre Kagabo mukomeze kugira ibihe byiza bye bye murakoze cyane Yakuzaniye ikosora plus.